Imana ikora biradutangaza, nta n'uwabimenya uko biri. Ariko icyo nzi iby'Imana ishaka ariko ariko icyo nzi iby'Imana ishaka ariko urugendo ntabwo nabimenya byose, ariko nzi ko nzabimenya. Ntituziturizwa ibyago biriho ntituziturizwa ibyago biriho Yesuzi ufite magari ibihumbi, harimo n'iryo kwanjye mbone. icyo wambwiye ngo ni ukugira ngo nzagere ijuru icyo wambwiye ngo ni ukugira ngo nzagere ijuru kandi ukweriya yajyanywe n'ingoga, nanjye uko niko nzava mu isi. Ibyago byose bizaba bishize, ariko uhimbaza ibyago byose bizaba bishize, ariko uhimbaza tuzabira